Muraho neza nshuti bavandimwe, mumeze neza ni amahoro. Nk'uko bisanzwe rero, iyi ni channel yitwa Rwamika TV, icaho amasomo yo kwiga gucuranga injyana z'ikinyamurenge, ibisirimba kandi ndetse n'amasebeni. Ngira ngo ubushize twari duherutse gushiraho isomo riri slow rijanye no kuramya Imana, kandi nabonye abantu bararikunze. So rero turakomeje, tuzajya tubikora, tuzajya tugenda dusimburana dukora ibintu bitandukanye. Kuko bisanzwe rero ni mwarimu mbangutse muri hamwe nawe, imbere yacu murabonaho piano. Uyu munsi tugiye kwiga akantu koroshe cyane ka base k'igisirimba, niko kantu tugiye kwiga, base mu gisirimba. Ndagira ngo nshishikarije buri muntu wese ufunguye iyi video ari ubwa mbere, abaye atarakora subscribe yakora subscribe, kandi agahita afungura inzogera kugira ngo amasomo yacu tuzajya dukora yose amugereho. Narabivuze mu mavideo yose nagiye nkora ubushize, abantu bari bansabye urubuga nararukoze. Umuntu wese waba utararwinjiramo ashaka kurujoininga, nomero yanyandikiraho nkamushiraho ni 0793777052. wanyandikira kuri iyo nomero kuri WhatsApp, ukambwira amazina yawe naho utuye, narangiza nkagushiraho ugasanga abandi iboga bageze kure baraganira. So iyi ni channel rero icaho amasomo ajanye no gucuranga style y'ikinyamurenge, kandi n'andi ma style ni meza, zose zihimbaza Imana, ariko aha ducishaho ama style ajanye n'ikinyamurenge cyane. Hari akantu rero tugiye kwiga mu gucuranga igisirimba. Muraza kutwihanganira, twari tumaze iminsi dusa nkaho dutinzeho. Ikindi murabibona ko piano nayihinduye, nagaza nkoresha amapiano natandukanye. Ejo nari maze iminsi nkoresha piano y'igihumbi paseri, ubu nagarutse kuri bitatu, ariko byose ni kimwe, byose ni amapiano, aya manota yose abaramba. So rero nuja kwigira isomo uzafata piano yawe setting nkuko ngiye kukubwira. Kuri right 1 uzashiraho right 1, hano uzashiraho stage, nijwi bita stage. Noneho muri right 1 nta kintu, muri right 2 nta kintu uzigera ushiraho, urareba nayijimije. Ndakoresha right 1, ukoresha na left uzashiramo base nyine ivuga neza, izamure volume yayo. Hari abantu ngo batazamenya kuzamura volume ya base, ukanda hano kuri left, ugakanda hano kuri sound creator. Noneho kuri za piano za 750 iyo ugikanda hano muri tableau bazama bakwereka ahantu handitse voice set, niho ukanda, ntago bazakwereka hano sound creator. Kuri izi piano niho ubona ngo sound creator. Noneho gawarangiza kuhakanda, urareba urugero wenda muri tableau volume ya senti wenda reka tuyisanze kuri 87, uzamuyizamura igaheka neza igashirayo. Warangiza nahangaha kuri touch sense wenda ukazamuraho ukageza kahanga nko mu 105. Kurumva base iravuga neza, irazamuye cyane. Rero tugiye gutangira tureba akantu tugiye kwiga. Ndagira ngo cameraman musabe, kandi nawe namushimira ku kazi keza arimo aradukorera, agaragaje aya manota ngiye gucurangiramo, kugira ngo mubashe gukurikirana ibintu neza. Murakoze cyane.
utubaze nkoze nitwo tuntu tugiye kureba mu ncamake ukuntu nari ndimo ndadukora kugira ngo twese nyine tujanirane buri muntu wese azabikora. Aha, uzashiramo igitsirimba cawe, ngira ngo nta muntu udafite iyi ngoma irimo aka gakompanye, abaye atanayifite twayimwohereza kuri email, yanyandikira akayimwohereza. Iyi ngoma irimo aka gakompanye makava ako ngako ako mwakumvisha ukuntu ngenda nkayo. Aha, rero niyo ngoma twakoresheje. Ku muntu utayifite azambwire nyimwohereze kuri email. Noneho tugiye kureba iyi base rero nari mpaye ncuranga. Tugiye kwibuka ari tubiri. Reka duhere kuri aka kambere twatangiye dukora. Urahera hano reba muri iyi side nyine, muri iki cyumba muri iyi fa. None nurangiza uramanuka kuri aka gitare. Ndagira ngo ukurikire neza ibintu birebe. Tangire. Ngo uragenda nyine umanura nyine hano, urabufata iyi B urabufata 4 na 5, 4 5, 4 5, 4 5, urebe. Wabibonye. None tugiye gukurikizaho kandi kanyuma nakoze.